Yes, ikaze ku bakunzi ba Emmanuel Travel Show. Uyu munsi nk'uko mubibona ndi ku musozi wa Bergen aho bita Fløyen. Nari nahasuye. Urabona aha ndi muri iduka rya ba mukerarugendo. Urabona ko bacuruza ibintu bitandukanye nk'uko mureba imyuko, utuntu dutandukanye, ibikombe, utuntu twinshi dutandukanye baba bacuruza nk'ayo madarapo, utwo tuntu turiho amadarapo ya Norvège, udupupe, utuntu twinshi. Ubwo rero muze dukomeze tugende, ariko ahangaha nari ndangije, tugiye gusubira inyuma. Nk'uko mubona turi muri ka kagari cyangwa se ka kamodoka k'umuriro, aha turi kumanuka. Ni ahantu ku musozi harehare cyane uba witegereza umujyi wa Norvège cyangwa se wa Bergen uko umeze. Batarabibonye mugende mucekinge videwo ndi kujyayo tuzamuka, ariko aha twari turi kumanuka nk'uko mubibona. Rero gakoresha umuriro kano kantu, ngira ngo bakita tram, nimba kameze nka ka train gatoya cyangwa aka gari ya moshi gato gakoresha umuriro. Aha hejuru ni ku musozi, amazu ari ku musozi ya Bergen, ngira ngo ku baje muri uyu mujyi wa Bergen bawusuye, ubona amazu hejuru ku musozi, aya niyo tuba turi kugera. Aha urabona ko duhuye n'akandi rero kari kuzamuka, kaba karimo abantu bagiye kureba umujyi no kwitegereza haruguru uko hameze. Rero reka dukomeze tugendane, hanyuma mbereke no mu mujyi wa Bergen uko hasa. Ahangaha twari dusohotse tukavuyemo, ubwo maze kukavamo ngira ngo urabona aha niko hameze aho unyura usohoka. Ndaje rero dukomeze dukurikirane mbereke uko umujyi umeze muri rusange, mpora nkubereka ariko nkagenda mbereka ahantu hatandukanye kuko umujyi ni munini. Ku bantu rero bifuza gusura Norvège, ntuzagende utaje muri uyu mujyi wa Bergen kuko hari byinshi byo gusura. Aha hantu mvuye abantu benshi barahasura cyane, ngira ngo ni ahantu abantu bakunda kujya gutemberera kugira ngo barebe umujyi wa Norvège uko uba usa, cyane cyane uyu wa Bergen. Impamvu mvuga umujyi wa Norvège, ni umujyi nyine usurwa cyane ndetse no kuba wanarusha umujyi wa mbere bita Oslo. Ngira ngo uwumpakanya yakandika akambwira impamvu, ariko njye niko mbizi yuko Bergen isurwa cyane kurusha Oslo. Nta mazu rero ateye ubwoba nk'uko mubibona aha ngaha, ngira ngo ni ku kazuba, abantu baba bari gutembera rwose bameze neza bakeye. Gusa icyo uyu mujyi uzwiho nk'uko nakomeje kubibabwira mu mavidewo yashize cyangwa se iyo ngenda nkora, ni umujyi utarimo amazu y'amataje maremare ateye ubwoba. Nta mazu menshi ateye maremare asa neza cyangwa se arasa neza, ariko ntabwo nk'uko mubibona ari amazu maremare y'amataje nk'uko tubimenyereye mu yindi mijyi. Ariko icyo uyu mujyi uzwiho ni uko ari umujyi umaze imyaka myinshi cyane warubatswe kandi amazu yawo ukaba akomeje gusa neza kuva kera kugeza na n'ubu. Ni umujyi rero witabwaho cyane kandi abantu bakunda gusura. Nk'uko mubibona hasi haba hari pavers z'amabuye, hameze neza kabisa. Abantu ngira ngo urabona ko ari na benshi bari kwinjoyinga batembera. Reka rero dukomeze ngende mbereka, cyane cyane mbereke n'ahantu ba mukerarugendo bakunda kuza kugurira ibintu byose by'amafi, bahita ngo ni kuri Fisketorget hariya mu ruhande rw'iburyo, ngira ngo ushobora kuza kuhabona. Aha rero turabanza dutegereze imodoka ziceho, nk'uko mubizi hano ni kuri zebra crossing, ntabwo wanyuraho nka kwa kundi muri Afurika iwacu usanga abantu biciraho uko babonye bagenda. Imodoka hano ikugonze, yego bayihana, ariko ni wowe uba uri mu makosa. Abantu rero bose bakurikiza amategeko. Nk'uko mubibona rero nyine, iyo itara rigize ryatse icyatsi, tuhita ducaho tukagenda. Abantu hano muri Bergen nta bisambo uzahasanga ngo nimba ufite telefone ngo baze bayigushikuze, bayikwake. Kuva aho nakagereye inaha nta muntu ndabona. Ibisambo birahari, ariko ni ba bandi b'urubyiruko nyine, umwe n'umwe, nabwo atari ba bandi yagusanga nko ku muhanda ufite telefone, ufite agakapu, ngo agushikuze. Nta bisambo bibamo, umutekano uba ari wose. Uretse n'umutekano, Abanoroveje ubwabo ku giti cyabo ntabwo bagira umuco w'ubujura cyangwa wo kwiba. Ariko urubyiruko n'abandi usanga bakoresha wenda nk'ibiyobyabwenge se, reka mvuge gutyo, usanga ari bo bashobora gukora iyo mico, ariko nabwo polisi iba iri hafi ku buryo ibitaho. Hano rero murabireba umujyi ukuntu usa, view, ni ahantu hasa neza cyane ugiye kwitegereza, ntacyo habaye, ni umujyi mwiza kandi ugiye urimo ama statue cyangwa se ibibumbano byinshi byerekana umuco cyangwa se byerekana history y'uyu mujyi n'abagiye bawukoreramo ibintu bitandukanye. Reka rero dukomeze, hanyuma ugende wirebera nawe uko hasa, ndetse unatubwire ese ugereranyije n'ahandi wagiye utemberera, wowe urabona hano hameze gute? Ndashaka kugira ngo mumbwire ikintu gishya mushaka kumenya hano cyangwa gishya mubonye aha ngaha. Ngira ngo iyi shusho ya statue mujya muyibona cyane no mu mavideo nagiye nyishyiramo, ni iyerekana Abavikingi ba kera. Urabizi ko Noruveje ifite amateka y'Abavikingi. Uyu mujyi rero akaba ari nawo ngira ngo bakomotsemo cyane cyane cyangwa bajyaga bavamo. Ntabwo history nyizi neza, ariko abayizi batubwira ku by'Abavikingi. Hano ni ahantu bateguye abantu baza bakicara nk'ibisanzwe. Uri gutembera ukumva urarushye, ushobora kuza ukiyicarira ahangaha kuri utu dutebe, ukinjoyinga, ukareba nk'iyo nzu ya gallery. Iyo ni inzu irimo ubucuruzi. Aya mazu yose ari ahangaha arimo ubucuruzi, harimo amabutiki atandukanye, ama ofisi, nk'uko mubizi nyine iby'umujyi. Rero ku bantu bumva aha hantu bahakunze, ntuzatangwe no kuza kuhasura mu gihe waba uba Noruveje cyangwa se uturutse mu bindi bihugu, ni karibu kuza gusura uyu mujyi. Ushobora kumbwira uhageze uti: "Emmanuel, naje ndaha n'aha", muri comment se, ati: "Uyu munsi nzaza", ukambwira nkagutembereza mu gihe waba utahazi. Rero nimba ari ubwa mbere uje hano, kora subscribe, ntimuzibagirwe kujya mukora subscribe, mukore like ntacyo bitwaye, ariko wibuka no gukanda kuri ka kazogero, ka kantuze kameze nk'inzogera, kugira ngo buri videwo nshyizeho uzajye uyibona. Aha rero ni ahantu nk'uko ubibona h'ubusitani bakoze, hateguwe neza, abantu batemberera bagafata amafoto, hari indabyo nk'uko ubibona, hanyuma waba ushaka kwicara ukiyicarira, urabona ko abantu bose nyine bameze neza, aho ngaho hari ibirori baba bahakoreye, abari gukina amakinamico n'ibindi birori biba bitandukanye. Rero komeze tugendane, hanyuma umbwire uti: "Ese ahangaha nkubaza, wowe urahabona gute uyu mujyi wa Bergen? Ese ni ubwa mbere uwumvishije cyangwa ni ubwa mbere ubonye igihugu cya Norvège?" Musure channel yanjye, murebe ibyo nkunda kubabwira cyangwa se ibyo dukunda, ingendo nkunda gukora. Ntimuzacikwe kujya mureba ibiganiro, cyane cyane mbereka n'uko Norvège imeze, haba mu mujyi no mu cyaro, n'ubuzima muri rusange. Rero video reka nse nk'uyisoreza hano, mukomeze mwenjoyinge, hanyuma munakore subscribe ntimwibagirwe. Reka tubonane muri video y'ubu.